Muhaye kaze na none kuri Bansi de Life TV. Uyu ni wa mwanya mwiza mumenyereye tubageze ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye dohote w'impuhwe. Ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kubana natwe ukuntu mudushyigikira. Turakomeje mu cyigisho cyiza cy'amabanga y'urugo. Tugiye kwera hamwe amabanga atatu atuma umugore atakwibagirwa mu buriri. Ni iki gituma umugore atabasha kwibagirwa umugabo bahuriye mu buriri? Rwose iki kintu mugiye agaciro by'umwihariko abantu mugishaka vuba. Ni ngombwa ko abagabo mugishaka vuba rwose muha agaciro iki kintu. Buriya umugore ntago yapfa gucomoka ngo aguca inyuma mu gihe hari ibintu akwibukaho mu buriri kandi bimeze neza byiza. Ibyo bintu yaba agiye gushaka ahandi ntabwo yabishaka ahandi kandi abizi ko yabisize. Buriya abagore batandukanye n'abagabo uko bakoze. Umugabo ashobora guca inyuma uwo bashakanye atari ingeso ahubwo ari amatsiko. Amatsiko. Kandi nta nubwo bisaba igihe kinini kugira ngo umugabo atekereze kuba yakora igikorwa cy'amabanga y'urugo n'undi mugore. Ariko umugore we bifata igihe kinini cyane bisaba yuko bimujyamo bikamwinjiramo rwose akabona akagenda. Rero ni gakeya abagore babasha guca inyuma abagabo babo mu gihe mu buriri bimeze neza. Rwose muzagende mubicunga hirya no hino abagore bakunda guca inyuma abagabo babo ni abagore akenshi baba batanyuzwe mu buriri. Rero ari amabanga atatu mugabo ugomba guha agaciro kugira ngo umugore igihe cyose aho akwibuka abe nta n'ahandi yabasha kujya gushakira. Turifashisha igitangazamakuru cya Lostat cyo kuwa 26 z'ukwa mbere 2023. Rero nshuti zanjye mube maso kuko ibi ni ibintu bikomeye cyane. Ikintu cya mbere, umugore adashobora kwibagirwa, nashobora kwibagirwa na rimwe umugabo watumye abobera kugeza igihe ari we umusabye gutangira igikorwa cyo twita penetration iri profonde. Buriya nta na rimwe umugore anezezwa n'amabanga y'urugo igihe atabobera. Kandi mu kutabobera hari igihe yego abafite ibibazo ariko akenshi ari uwo bari kumwe utakoresheje tekinike, mbese ibintu byinshi bitandukanye kugira ngo bibashe gutuma umugore azamura ibyiyumviro ku mabanga y'urugo nono abone abobere. Abagabo rero nubona umugore wawe bimwe muvuga ngo umugore ngo ukonje ngo umugore ngo wumagaye akenshi buriya nawe uba wabigizemo uruhare. Rero niyo mpamvu umugore ukuna koze atandukanye n'umugabo. Abagabo akenshi bakunda gukoresha imbaraga nyinshi cyane mu mabanga y'urugo. Niyo mpamvu abagore benshi bajya babandegera mukoresha imbaraga nyinshi aho kugira ngo bibagwe neza ahubwo bikabamerera nabi. Ubwo rero niyo mpamvu ugomba kugenda gahoro. Abagore hafi ya bose bakunda umuntu ukora amabanga y'urugo agenda gahoro gahoro. Gabanya rero speed nibura inshuro 10 ugereranyije n'ibyo umenyereye gukora. Nugenda gahoro gahoro nibwo umudamu abasha kumva imyanya yumva yiwe akenshi. Iyo ugenda gahoro gahoro nibwo abasha kubyumva. Rero ibintu byo kwihutahuta ibyo bintu abagabo rwose abadamu banyu bajya babimbwira yuko bayoboye ikintu babakorera mubimenye neza yuko nta mugore rwose unezezwa nuko wihuta. Buriya abagore bakunda gukorerwa amabanga y'urugo mwihuta cyane n'abagore bababajwe mu marangamutima yabo ari batoya. Hari ikigisho nyeze guteguramo mu bushakashatsi nari nakoze, hari abagore koko bakunda abagabo bakora ibintu by'amabanga y'urugo birukanka cyane, mbese bakora n'imbaraga nyinshi cyane. Rero abagore bundi muri rusange bafite umutima rwose uraho batakomerekejwe, mbese bagize urukundo mu bwana, abagore mbese badafite ikibazo na kimwe, bakunda umugabo ukora amabanga y'urugo gahoro gahoro. Ikindi nanone, ntabwo umugore abasha kukwibagirwa mu gihe uzi gukoresha ibice byose byumva bye. Iyo uzi gukoresha ibice byose byumva umudamu ntabwo abyibagirwa. Ubwo rero ni ngombwa yuko ukoresha iminota nibura 40 utarabasha kwinjira mu myanya y'imbere cyangwa se utarakora no mu myanya y'ibanga yiwe utarayigiyegeraho.
ni ngombwa rero ko iki kintu ujya agaciro. Koresha ibyumviro byose, niba ari ibyumviro na amaso na amatwi, hari byigisho nagiye byigishaho na amazuru, ni bice byose by'umubiri, niba ari igice cyo mu ijosi hafi n'amatwi, mbese ibice byose uzi twagiye tubona cyangwa se nawe nibyo wabuzi, bikoreshe iminota igera kuri 40 utarabasha kwegera ibice by'imyanya yibanga. Ibyo rero nubasha kubikora gutyo nibwo zamu nibyo byonyine bibasha kumufasha kugira ngo abobere. Kandi rero umudamu utabobereye igikorwa rwose azi nuko avuba. Umudamu utabobereye no kugomoroka ntabwo bikunda, kubera yuko niyo utangiye igikorwa runaka ugiye kwinjira mu myanya y'imbere rwose ahita agira gute, ahita yumagara, bigatuma rero azi nuko igikorwa. Rero nahanga habagabo batandukanira, abagore benshi bacomoka ni ibintu bababuze. Niba umugore wawe atajya wabera na gatoya ugakora igikorwa atanabobereye, unabibona ko atabobereye, uburimo gukora viore, uburimo kumwangiza kandi wangiza ibyumviro bye byose, nta kimwe gisigaye. Numubiri wose urangirika, ni amatwi, mbese ibintu byose, ibintu abasha kumva, ibintu abasha kureba, ibintu abasha guhumurirwa, ibintu byose nago bikunda. Ibi rero nubikora iminota 40 ukayikora, iryo twize imbanziriza gikorwa preliminary, ukazimaramo nibiro iminota 40, izi nizo zibasha gutuma umugore yabobera. Ariko hari n'abandi bagore baba boroshye, mwitonde, hari abagore baba boroshye byo bidasaba iyi minota yose, ariko abadamu bamwe benshi baba bagoye basaba umugabo nyine, ni babandi bategurwa n'igihe kinini cyane. Hari igihe rero ubona umudamu wenda ubona arimo gutinda ugahita ugira ngo ni ikibazo, ntabwo biba ari ikibazo, ahubwo ni wowe uba ufite ikibazo, ugomba rero kubiha agaciro. Ikintu cya kabiri, umugore akunda ngo aba ari wowe uyobora igikorwa, ibintu byose abe ari wowe ubiyobora, ari wowe umufata, ari wowe umuhindukiza, mbese ikintu cyose gikorwa mu mabanga rwo akaba ari wowe ugikora. 200% nibyo ngibyo ni wowe ugomba kuyobora. Uko umufata, uko umureba, ibintu byose bimufasha kujya gute kuzamura ibyiyumviro kuri wowe. Rero nuba umureka ugashaka yuko ari wowe ukora ibintu byinshi, ukabasha gutuma akora byinshi, nagakwibuka ajya yibagirwa kuko aba yumva ko igikorwa ari wowe wakiyobaye, ari wowe wagikoze nyine. Rero ni ngombwa yuko ugomba kumufasha ukamubwira ibyo akora mu ijwi ry'urukundo, ijwi rituje, umuyobora muri kimwe cyose. Nago abadamu bakunda abagabo aribo, mbese abagore aribo bayobora abagabo mu gikorwa. Nubwo rimwe na rimwe umugore abasha kubitangiza, ariko igikorwa nyirizina kiba kigomba kuyoborwa n'umugabo. Ibu rero umugabo ukunda kuyobora umugore mu mabanga y'urugo ntagashobora kumwibagirwa. Gatatu rero, umugore ntabwo yakwibagirwa umugabo umubwira ibyo yifuza, umubwira uko yiyumva mu gikorwa, uko kiba kimeze, umuyobora mu gikorwa. Rero niba umubwira ibyo ushaka cyangwa se ukunda, uwo mudamu biramworohereza, biramworohereza kumenya icyo gukora nyine. Ubwo rero nimba ubasha gukunda yuko hari ibintu umugore yavuga mu mabanga y'urugo, ryajwi mu mabanga y'urugo ukaryumva, ukubinezerwa nawe anezezwa no kumva hari ibintu urimo kumubwira, urimo kumuyobora mu gikorwa. Ubwo rero nshuti zanjye, ibintu uko ari bitatu, umudamu wawe nago yakwibagirwa, kuko ibi byose uko ari bitatu ni ibintu bituma igikorwa kigenda neza ari ku mudamu. Kandi umudamu iyo byagenze neza, wowe mugabo bigenda neza kurushaho, ariko umudamu niba bitagenze neza, nawe ubwawe arakanuka kuzamo kumva neza yuko nta kintu urimo gukora. Kandi umudamu iyo bitagenze neza uzabibona, imyitwarire mu rugo izahinduka, azaba ari umugore rwose mbese utazi ibyo abarimo. Ariko abadamu bagishakaho kuko abatari babwira ibintu byinshi bamenya mu bijyanye n'amabanga y'urugo, mujye mubafatirana rwose nababwira iki. Ariko umudamu, abantu bafite abadamu bafitemo myaka 35, 30 kuzamura, baba bamaze no kubyara rwose, baba bamaze kugira imyanya yabo yose ifungutse, niyo mpamvu udashaka kumupfunyikira ngo abyumve. Umutoya ugishaka mu myaka 22, 23, 45 wamupfunyikira, kuko nta kintu aba yakumva, nta n'ikintu yaba yakamenya. Ariko umunsi yamaze kumva
imbaraga zose ugomba kuzishyira mu gituma nawe agira ubwo bwumvumve kandi bukanazamuka. Inshuti zanjye kwinda bitakwivuza. Ese hakiri ikintu ushobora kuba wambwira mu byo ntavuze nyandikire muri comments. Niba uri mushya kwica no kura like, kura subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusangiza ibyigisho inshuti n'abavandimwe. Ibyiciro kwara namwe kuko nanjye dohote w'impuhwe naho ubutaha muri video ikurikira. Bye bye.